Nizaba wakoze subscribe kuri Nyawo TV show naho turakura subscribe kingi kiri gice cyo kuba wakura subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Ndashimira umunyarwanda wese wakoze subscribe n'undi turakura subscribe making sure ko wakoze subscribe hanyuma tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Hanyuma rero uyu munsi ndagira ngo tugaruke dushimirana none twonye tunenga abantu bagaragaje imico itari myiza, abantu bajye bagaragara uko batakagombye kugaragara, abantu bajye biyandavuza kubera imico itari myiza cyangwa se kutagira uwo muntu. Ndagira ngaye Bosco Empire ubwo niwe muntu wa mbere. Hanyuma nongere nshimire by'umwihariko Ndimbati yagaragaje ubutwari, ndetse nongere nshimire byimaze abanyamakuru bagize umutima wo kujya hariya icyangugu bakigomwa akazi kabo batagendeye kuri views bagombaga kuba bagiye gushaka, bakagenda icyangugu ari umutima bafite. Ndagira ngo rero nshimire Ndimbati byimazeyo. Ndimbati yafashe imodoka ye afata ndetse n'abandi banyamakuru badafite imodoka arabafata baragenda bagicyangugu. Urumva bagicyangugu nta kindi kintu washingiyeho, nta kindi kintu bagiye kurebayo usibye urupfu rwa Dore Imbogo. Mu by'ukuri nubwo Dore Imbogo yatuvuyemo, ntabwo ibyo yagiye akora cyangwa se ibyo yadusigiye ntabwo bizatuvamo. Hanyuma rero Dore Imbogo ni umuntu w'abanyarwanda, ni umuturage w'abanyarwanda, urumva akaba umuntu w'abanyarwanda, akaba umuhanzikazi w'abanyarwanda. Mu by'ukuri yagiye ahamwe indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye, yagiye akorana ibiganiro n'abanyamakuru bagiye batandukanye, ariko ikintu kibabaje ni kimwe, ni uko mu banyamakuru yagiye aha interview cyangwa se ibiganiro cyangwa se abanyamakuru Vava Valentina yatumye amacana yawe azamuka, icyo mbagayaho ni uko batigeze bajya icyangugu. Urumva bantu bari ku iyi mihanda, ntugakoresha umuntu umushakaho views, koresha umuntu kubera ko ufite umutima w'umuntu. Ndagira ngo nenge n'abandi banyamakuru batigeze bafata ifoto ya Vava cyangwa se bandike muri community batangaza urupfu rwa Vava cyangwa se bafikiraho fundraising. Ndashimira none byimazeyo umunyamakuru Gerard Mbabazi. Gerard Mbabazi yaragiye afata video cyangwa se akora fundraising cyangwa se akora urubuga rwo gufasha umuryango Vava Valentina cyangwa se uwamenyekanye nka Dore Imbogo. Umuryango yarasize, muzi ko yarasize abana babiri, asize mama we, asize abavukanye be. Urumva Gerard Mbabazi yakuretinze urubuga rwo kwicishaho amafaranga agomba gufasha umuryango Dore Imbogo, urumva, cyangwa se Vava nyakwigendera. Hanyuma rero amaze gukuretinga urubuga, abantu baramwikoma kuko yarashyizeho nimero ye, abantu baramwikoma ngo Gerard ngo kuko yashyizeho ngo nimero ya Vava cyangwa se ngo kuko yashyizeho nimero ngo ya nyina we, ngo amafaranga ndashaka kuyarya. Man, amafaranga agera kuri miliyoni ebyiri imwe na magana abiri Gerard yarayatanze yose nta gice na kimwe asigaranye. Ndetse habonetse n'abandi banyamakuru, ndetse nanashimira uriya mumama w'umudiaspora uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wohereje ibihumbi ijana. Biriya bihumbi ijana nibyo byatanzwe ku modoka yavanye umubiri wa Vava hariya I Karongi ku bitaro. Urumva hanyuma rero babasha kumuzana. Ndagira ngo rero nenga abantu bagaragaje umutima mubi, abantu bagaragaje uko batari, biriya bintu ntabwo byari bakwiye nk'abanyamakuru. Ndonye ndashimira byimazeyo. Nari ndimo ndi ku imihanda ndeba amastata abantu baba bakoze ku ma Instagram, mbona Dekati Babala yakoze fundraising aravuga ngo dufashe dukore fundraising ya Vava Dore Imbogo yo gufasha mama we ndetse n'abana. Mu by'ukuri Dekati ntabwo yabikoze kubera ko yarabuze ibintu yakora, ahubwo nuko afite umutima wa kimuntu. Urumva iyo abantu dukoresha social media twese, iyo tuza gukora kiriya kintu Vava ntabwo aba yaratuvuyemo. Vava yazize akarengane, Vava azira kutumvwa. Ndagira ngo nsobanure iki kintu. Aha hanze kuri iyi mihanda hari amacano agiye akomeye, amacano afite amamiliyoni y'abantu abikurikira, amacano afite ibihumbi magana atanu, afite ibihumbi magana ane, magana atatu. Nta n'imwe yigeze ifata ifoto ya Dore Imbogo cyangwa ya Vava ayishyire muri community. Urumva
ndabanenga abo ngabo bose ariko ugasanga wa muntu udafite n'igihumbi cyangwa se n'ibihumbi 50 yakoze fundraising cyangwa se iyo foto yibayishyize muri community urumva reka kugira icyo itangaza basi foto y'umuntu yifatishyira muri community hanyuma babwiye ati twafasha uyu muntu mu byukuri rero Vava Valentina yitabye Imana ku itariki 29 z'ukwezi kwa 7/2024 yitabye Imana mu masaha ya 10:40 bishyira 10:12 urumva inkuru y'akababaro yahise imenyekana abantu bose bahita bamenya ko Vava Valentina yitabye Imana bikimara kumenyekana rero hagiye hakorwa ubutabazi bw'ibanze cyangwa se ubushobozi cyangwa se fundraising zo gufasha umuryango wa Vava Valentina mu byukuri Valentina yavuye Nyamasheke azi Kigali urumva azi Kigali nta kazi afite aje gushaka nkuko natwe twese twagiye tuza kuri imihanda tuje gushakisha hanyuma rero Vava Valentina ukuntu yaravuye mu cyaro yisekereza abantu aririmba indirimbo z'Imana urumva abantu bakishima hanyuma rero sinzi ukuntu abantu bikijya abantu babaye abantu kuki twabaye inyamaswa bigeze hari akwe kuki twabaye inyamaswa bigeze hari my friend ndagira ngo mbwire umuntu wese unkurikira niba ufite ikintu urushije umuntu muhereze yigendere kubera ko umubiri ntubyara ubyara uhatse ejo naguze ukuntu bizagenda urumva urenge none ashobora kuzakurengera mu myaka utazi urumva kora icyo ugomba gukora ku muntu hanyuma wigende ntazindi nyungu umutezeho nuko rero nubwo bava tuvuyemo ntabwo umutima wacu uzamuva cyangwa ntituzamwibagirwa kubera ko yaduhaye ibyishimo bava aradusekeje bava araturirimbiye muribuka indirimbo ya mbere yakoze ngo dore imbogo dore imvubu abajijwe impamvu akunda yahimbye irandirimbo yavuze ko akunda inyamaswa icyo nicyo cya mbere yavuze urumva Vava Valentina nabwo ndonyangaruke ku mubyeyi ababyeyi be bagaragaje umutima wabo wa kimuntu Vava Valentina abonye ko abugeze kuri Burembe yabwiye mama we ati ndifuza kugenda ngurira kuvureri ungure no mu busego ariko nindamuka mvuye muri ubu buzima igishuka yanjye cyangwa se kuvureri yanjye ntimuzayisige ndashimira ndimbati niwe muntu wabanye na dore imbogo cyangwa se twava inyo nawe ku bitaro kugeza ubwo tugeze kuvika bonje ugera Nyamasheke kwaya amasaha ageze muri 3 urumva 2:30 urumva ko kuba urugendo rutoroshye hanyuma rero ndashimira abanyamakuru bose bagiye hari ahantu urugendo Line TV yarahari 3D yarahari abo izo ni channels mbashije kuvuga Nzovu yarahari Ndimbati yarahari Fisi yarahari urumva abo ngabo ni bo bastare ndetse na wa mukobwa na wa mugabo wakoranye indirimbo na Vava ndetse n'ura musheriwe bavugaga ko wenda ntago byaba biraba official ariko barabivugaga nawe yarahari mushimira cyane ku bwitangiye yagiye agaragaza yagaragaje umutima n'ubushake bukomeye cyane hari ahantu mu byukuri rero ndabashimiye cyane mwebwe mwakoze subscribe ndetse n'abandi bantu bitabiriye burabwo kuko nabwita ubwo kuko nibwo bwo bwa nyuma bwa Vava Imana yo mwijuru ikomeze kubahereza imigisha kandi Vava tumwifurize iruhuko ridashira kubera ko yagiye kudutegurira natwe n'ejo tukamusanga iyo yeah.